turacyategereje future iri hano su gushidikanya nawe ndagira ngo noneho murebe ububwiru bw'Imana buhinwe mu magambo make su gushidikanya ubwiru bw'ubumana burakomeye cyane Imana kwerekanwa ifite umubiri Simana yerekanwe ifite umubiri mwumve nta rukundo ruruturu aho umuntu agukunda ntakwegere ahubwo agukunda akaba wowe one niyo wowe wakunda umuntu ntiwaba nkawe kuko nta bushobozi ubifitiye agumariwe nawe ukagumuri wowe Kristo si bashaka nuko gukunda kuburyo aba wowe he takes your place Imana kwerekanwa ifite umubiri. So God appeared in the flesh. Imana yerekanwa ifite umubiri. Ibi bitwerekana ngo iradukunda kweri. Yaradukunze nayo bavu utatandukanya Imana n'abantu bayo. Buriya sibyo. God loves people n'abatayikundira bakunda. Icyo batazi ni uburyo bakunda. Itandukanyo hagati yawe na wowe nuko ubizi. He loves you. He loves us. Aradukunda pe kuburyo yasangiye natwe umubiri umwe. So yasangiye nawe umubiri umwe. Ikagaragara ko ari umukiranutsi mu mwuka. So iri jambo Imana kwerekanwa ifite umubiri ni kanabasis. Ukomanuka kw'Imana ikaba umuntu iryo jambo rirakomeye God became man mana yahindutse umuntu so Imana yahindutse mwumve gahunda yayo yari uguhinduka twe ubwo twe tugahinduka yo muri Kristo twiga kubaho nkayo kuko nawe yaje abaho nkatwe ku rugendo rwacu n'urwo kwiga kubaho nkawe kuko byagizwe ibyacu byaraduhawe byagizwe available byarafunguwe biraduhawe and buriya kutera intambwe ukavumbura ko ababariwe buriya ni ikintu gikomeye kuko ubutangiye kubaho nkayo mu mirebere ntibona ikibi kuri Kristo nk'uko itakubona ikibi ariko ibyo bijya deep bikaguhindura buhoro buhoro plus ubibona so gushidikanya n'ubwiru bw'Imana burakomeye cyane Imana kwerekanwa ifite umubiri manifestation iyo na kanabasis uburyo Imana yahindutse umuntu iki ni ikintu gikomeye mu bigirwamana byose bizwi ku isi ni Imana zisengwa ku isi Imana gushinduka umubiri Imana kuzi kambara umubiri iki kintu cyari kibayeho bwa mbere ibindi bigirwamana byari bifite forme y'ibintu y'abantu byabaga bifite forme ikanganye mu biti mu byuma muri zahabu mu mabuye y'agaciro we yabaye twe he became man Ibi bigirwamana ntibyigeze biba ibihumeka cyangwa byumva bikunza abantu cyangwa biri mu bantu byasabaga ibitambo n'ibindi nk'ibyo but for him yahindutse twe he came asangira natwe icyo dufite asangira natwe ubwacu ntiyadusaba ibitambo no ahinduka igitambo ntiyatwishyuza ariyishyura yigira ikiguzi He loved us. Imana kwerekanwa ifite umubiri. For the first time, abantu babonye Imana igenda mu mubiri ntibayimenya. Emmanuel. Bamubonye, bagira ngo aje kubarwanya, kubera ko bafunze cyane kuri traditions cyangwa imigenzo yabo. They didn't see Jesus nk'agakiza. Nibamubonye nk'Imana yambaye umubiri. Ibakunda ije basanga baramubwira bati buretse dufite Mose wacu
reba uri jambo wiyunze n'abantu uragakiza kabo bakakubwira ngo bafite undi muntu jambo uyu kugaragara ko ari umukiranutsi mu mwuka tu tubona ko Kristo yabyawe mu buryo budasanzwe kuko reba Adam nawe waremwe mu buryo budasanzwe atakaza ubukiranutsi Yesu we yabaye umukiranutsi mu mwuka kuko yagombaga kudusangiza icyo afite so his spirit was righteousness ugukiranuka kwari mu mwuka we he gave it to us yagombaga na ibi byose muri kubona agomba kubidusangiza so agaragara ko ari umukiranutsi mu mwuka yagerejwe mu buryo bwose ntiyagira icyo akora kibi yari umukiranutsi niwe wenyine wari umuntu ufatanye n'abantu ariko kandi utarandujwe n'abantu nubwo yaciriye ibyo bafite byose yashyizweho byose but yet aguma ari umukiranutsi baratubwira mu mwuka and so baravuga ngo agaragara ko ari umukiranutsi mu mwuka ikabonwa n'abamarayika so bwa mbere abamarayika bagiye kubona babona Imana ubwiza bwe yambaye umubiri bwari butwikiriwe bose bashoboye kumubona mu maso uyu mwanditsi ari kwerekana uyu wamanutse in fact muri original handitse he who ascended he who descended na nayo mpamvu abantu benshi hari debates nyinshi kuri iki cyanditswe kivuga ko Yesu atari uvugwa hano bakavuga ngo Imana ntabwo ari ivugwa hano so Yesu ntabwo ari Imana you know kuko handitse muri original he who ascended who descended but niyo original nuwo wanditse nibyo bisobanura bashaka kumanura ariko turabifite mu Efeso gice cya 10 mu gice cya 4 murongo wa 10 uwamanutse niwe wazamutse the same thing nago bavuga ngo Kristo wamanutse no bavuga uwamanutse he who descended uwamanutse so nibishatse kumukuraho ko ari Kristo kandi nibishatse gukuraho ko ari Imana kuko batubwira iki cyabaye tuziko nta muntu wakoze ibi Imana kwerekana ifite umubiri bwa mbere babonye Imana ifite umubiri egara ko ari umukiranutsi mu mwuka yabaye umukiranutsi mu mwuka kubgawe meaning nigeze agira icyo akora kibi kandi ibyo yabikoraga kubgawe kugira ngo abiguhe nk'impano Asi Adam agaragaye nk'umukiranirwa ubwo abiduha nk'impano. Na Kristo agomba gukiranuka kugira ngo abiduhe nk'impano. So he had to reverse ibyo Adam yangije. 3 ikabonwa n'abamarayika. So abamarayika babonye Imana. So they saw God for the first time babonye Imana bwa mbere. Baba shocked. Ibi bintu by'ubwiru bw'Imana Paul ari kuvuga aha turi kuvuganira n'abamarayika nibabyumva uzu ubundi abantu bonye nibabyumva ni church twebwe n'abamarayika nibiyumvisha uburyo babonye Imana imanuka mwise uzi kitangaje kandi babonye imanuka mwise nuko yatwawe n'amategeko sa aca bugufi wo hato abamarayika nibi byo kumubona the angels abamarayika babonye bari kumuyoba ubundi ibi bintu nubwo byumvikana babonye Yesu yambaye umubiri they knew kuko bararirimbaga mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana n'umwisi babo amarabe mubo yishimira bamubonye agenda igitangaza cyari uko niba Yesu agiye kugendera munsi y'amategeko kugira ngo abone uko acungura abatwarwa nayo agiye kugendera munsi y'ubutware bwa navuga ngo nuko ashirwa munsi ho hasi y'abamarayika ho hato so Kristo yaciye bugufi hasi y'abamarayika ho hato imagine aba ni abaremwe iyi ni imyuka siri kubona umurebyi wisangije n'abantu bari kumubona atwarwa n'amategeko ko nibo bari muri kontrole yayo abamarayika so they were shocked ntibumve ibyo ari gukora ntibumve ibyo ari byo zaratubwira bakabona n'abamarayika the angels ntibari bakwiye kuba bafite icyo bamubwira bari ibiremwa bye
But again ibi niki nibyavuga ngo nuko yisiga ubusa yambara kamero k'umuntu ndetse ahinduka nk'umugaragu w'imbata. He became man. Ibyo byagombaga kumumanura kwera akaba uciriritse kugeza abamarayika bamubona kandi bamutegeka. They were in control kuko nibo badministratingaga igihe cy'amategeko. Yesu abonwa n'abamarayika. So they were shocked. Bavuga uyu niwe cyangwa si we, ibintu nk'ibyo. Ariko uko bibazaga ntibumvaga icyo ari icyatumye ab'umuntu. Wibuke umuntu yari yaraguye ari hasi y'imbaraga z'abamarayika ko nibo bamuyobora. Ariko uyu Yesu niki gitumye kwisangiza ngo tube nkawe cyangwa mere nkatwe? Reba igikurikiraho ngo ikazamu ikamamazwa mu banyamahanga. Ntabwo nari mw'Abisirayeli bigeze babwirwa kubwiriza ubutumwa bwiza. Mwari muzi ko amategeko batari bategetswe kuyigisha undi muntu utari umwisirayeli uretse muri iyi minsi. Amategeko yari Abisirayeli ku buryo nta n'uwo barekiritaga. Yari ayabo bakayigisha abana babo n'urubyaro rwabo. Nuta abanyamahanga, abanyamahanga ni abantu baba banzwe batemerwa n'Imana, nta evangelization yabagaho. Ivugabutumwa na ryari rihari. Hari hari kimwe gusa, ni amategeko n'Abisirayeli. Bantu b'Imana, ngo iyo mana yamamazwa mu isi, yamamazwa mu banyamahanga. Mu banyamahanga for the first time, uku kwiyunga, reka mbereke, Abagiriki bagiraga imana zabo, mu Rwanda nabo bagiraga ibyabo, Abayahudi nabo bari bafite imana yabo bayitaga imana yabo, buri bwoko bwari bufite imana yabo. Yesu aje a breaking izo cultures, uburyo zigiye zitandukanye, ashaka kubuwa bose. Kwanditse ngo kuko Imana yakunze abakristo bituma itanga umwana we w'ikinege. Si niko handitse. Kuko Imana yakunze abari. So he loved the whole world. Bwa mbere Imana itera intambwe ijya mu banyamahanga. Abanyamahanga ba Paulo ari no kubyandika ntabwo bemerwaga kandi ntibakundwaga mu Bisirayeli, batekerezwaga nk'imbwa. But he was preached there. Kukubwira ubuhishura kw'abanyamahanga n'abayuda bose bari ini bagiye kuba umwe, basangira umurage umwe na witimbwa undi, ahubwo bose bahawe ubwiza bumwe. So iyi ni misteri Pawulo abyigisha mu gice cya gatatu cy'Abefeso, ngo n'ubwiru bukubiye muri iki, ngo kw'abanyamahanga natwe duhabwa umurage umwe. So umurage umwe tuwuhabwa muri Kristo, muri Yesu. So twese hamwe uyu munsi wa none haracyari iyo mitekerereze yuko Abisirayeli bari hejuru y'Abakristo, yuko byatangiye muri Isirayeli bizasubira muri Isirayeli. And that is how batekereza eschatology, uburyo bizarangira. But let me tell you, igihe cyose mora mbivuga, niba eschatology bishatse kuvuga imeruka cyangwa imeruka kandi irimo Kristo, niba igiye kubihereye kuri Kristo ikarangira kuri Kristo, kandi itangirira ry'icyaremwe gishya cyangwa ry'abana b'Imana ari mu muzuko, niba itangira ari muzuko, iherezo ry'abazutse ni irihe? Iherezo ry'abazutse ni irihe? Eskatoloji yabo ni iyihe? Fin bavuga ni yamaze kuba. Fin irahari, itari iri populaire, izwi. Ariko iyi yamamaye ntabwo izaba. Nkubwije ukuri, igihe cyose babivuze byarabaye se. Bakomeza, nibishoboka kubera ko nibiri mu murongo wa Kristo. Urufatiro ntabwo ari bwo bahagazeho bareba ahazaza. Bo the end bayizanye Matayo igice cya 24. Matayo igice cya 24 cyose. Someone was asking a question, yabazaga ikibazo. And then avazamo byinshi muri icyo cyanditswe. Okay, nacyo reka tugisuzume from hejuru akugeza aho kirangirira. Abonamo ingingo ikomeye ivuga ngo uru rubyaro rwa hano ntiruzashira ibyo bintu bitabaye. Kandi abo muri uru rubyaro nk'ibi bintu bigomba kuba ntabwo bashira ibyo bintu bitaraba. Right?
uruhe rubyara urwo yarebaga ubwo ari kubivuga muri 30 arivuga ngo ntabwo aba bazapfa ibi bitabaye meaning niba Yesu atabeshye nta kuntu yahanura ibintu ntibisohore kandi niba atabeshye yaravugaga ngo bizasohora ngo ibyo bintu bizaba uraho uhagaza aho hari uzabibona byabaye ryari muri 70 AD muri 70 you see ibintu byinshi niyo mpamvu mwumve Matayo 24 ntirebe ibyaremwe bishye for your first time ushobora kuba wari warabiteganyaga kariko bizagenda Matayo 24 ntirebe ibyaremwe bishye twe endi yacu nuko bizarangira tubona mu nzandiko za Paul uvugute now it's so easy kama bavuga ngo no ngo bicaje Yesu baramubwira bati mwami iki niki giye ugiye kugarura ubwami bwe parusia now parusia bivuga appearing appearance bya binini nababwiye muri za kategori 5 kugaragazwa kwa Kristo cyangwa to form Christ forma Kristo kwiforma muri wowe baravuga ngo iki niki giye ugiye kugarura ubwami bwawe what did Jesus say now abantu benshi bagatekereza batoke niba ari kuvuga ngo iki kintu cyugiye kugaruka ubwami bwa ari kuvuga kugaruka kwa Kristo no nta nubwo bazi ibyo gupfa nabwo bavuga ibyo kugaruka bamubona bo bari bazi ko agomba kwima bo bari ibyo gupfa nabwo bari kubitekereza bo bari kuvuga okay ubu turabona wabagaburiye umaze kuba umustari ni make waramamaye so niki gisigaye ubu nyine ugiye guhita wima nabwo bari guteza ngo gupfa ngo kuzuka ngo kugaruka no bari kuvuga ubwo ubu nibwo none ugiye kubushyiraho parusi ugiye kubugaragaza ugiye kwishyira ahagaragara noneho nk'umwami Matayo 24 na nubwo urumva ngaho reka mbabwire duhagaze mbere y'umusaraba na nubwo gupfa biraba twe turi kuvuga ibya nyuma y'umusaraba na nubwo umusaraba bawuze kubera iki haranditse ngo ibyahanuwe byose bigomba kubaho kugera ku gihe cya Yohana si byanuwe byose byagomba kugarukira ku gihe cya Yohana meaning ibya mbere byose Yohana niwe agomba kuza kubisoza kandi yabaye integuzi ndide arabisoza atunga agatoki kuri Kristo igihe yapfaga isi yose yarapfuye niwo munsi abantu bose bapfuye ababizi n'abatabizi the end of the world Kristo wa mbere Kristo yitwa nde Adamu wa mbere Adamu bisobanura isi earth ubwo Adamu wa mbere niba apfuye ubwo isi ya mbere niba Kristo ari second adam cyangwa second earth ubwo muri kubyumva turi mu yihesi yadukuye mu buhe bwama dutwara mu buhe duherereye he iyi confusion yose iraho dufata ibya mbere tukabivanga babyita mingling mixing kuvanga vino nsha imifuka ishaje imifuka niyo mpamvu ibintu bihora bisandara Paulo aduhishurira ahubwo uko ibyubwira ubikwiye kugenda mu Befeso 3 ngo kugira ngo itorero